Ngenda bihaza. Ariko si ubwo si umwe tubana mu itsinda, wenda waba warabonye basuhuzanya ukagira ngo nabo baterekane? Oya, buriya umugabo we warabyaye hanze, n'ubundi arakomeza akabyara. None si burya bwose yabyaye no hanze? Ntabwo umuntu Ntabwo twari tuzi. Ibyo ntabwo tuba tubizi, tuba turi n'abatuzi, ariko iki cyo kubyara hanze wenda byo ntabwo wabigarura cyane, kuko kubyara wenda birashoboka. Ariko se ibyo bintu kuko warabikoze, ujya guca inyuma umugore wawe, wirirwana n'abakobwa mu gasima, oya, ntabwo wajya, ntabwo umuntu w'umugabo wubatse. Murakoze. Ntabwo ibyo bintu wabizi. Buriya rero nibura basi niyo aza kuba twarabiganiriyeho umwanya wo kugira ngo abahamagare, nambwiye ni iki kintu, icyo nicyo kintu yabahamagariye. Si yategeka guhamagara abantu mutigeze Ibintu mubiganiraho? by'ubusa busa. Ubwo urumva ari ubusa. Rero ese murakoze kuba ibyo bintu byarabaye, nkaba narabyaye hanze, ni nk'impanuka, nta muntu bitabaho kandi nta muntu utagira amakosa. Ariko ayo makosa twaricaye asaba n'imbabazi anarambabarira, numvaga rero ko nta kibazo gihari. Ariko mu minsi ishize ntabwo mu rugo twari tumeze neza, niba mva mu kazi ngaho induru yo mu buriri ngaho ngaho ngaho, nagera madamu ndahindukiye, reka da, nagira ngo reka da, ngo wewe wirirwa mu rugo, uwo mukobwa avuga wo mu gasima aza hariya mu kazi kaka serivisi, kumbona rero ko uwo muntu yayerekeje aho undi uwo munsi harara hashya. Dore uburiri bwanjye ni iyi saro ubona. Usigaye wirarira? Ubu nirarira muri saro, nabwo singira amahoro, nabwo si ewana paca sinivuga ngaha. Niyo mpamvu ngewe no kwisanga asanga hateguye n'abashyitsi nanazi. None se naho bigeze? Ko bya bintu bitoroshye we, none se? Kora yanakoze azana na nyina, wenda nyina aragira ibyo abyumva, niba nyina ariko yamutoje akaba ariko aribwo buragira yamuhaye, ntiwamenya. Wenda ubwo nawe aradusobanurira nk'umukobwa arabyivugira. Nta nubwo ukirara mu cyumba, usigaye urara mu Uburiri bwanjye n'ubu nawe ntabwo n'agashuka niyorosaga k'umukozi kabaga mu cyumba cy'abashyitsi agakuya ubu Ko ngubu. Urugo rw'abantu ruri mu manegeka, urugo rwanyu ruri mu manegeka. Si no mu manegeka, rwararimbutse yose. Niba umuntu w'umugabo arara muri saro, ukajya kubona abashyitsi banguyeho gutyo ntanazi, noneho urugero ukabazi nkabona mabukwe bisa iwanjye ntazi ngazaza, urumva hagati aho nkamwe mutekereje kabiri, wabikora ugahamagara mama wakaza mu rugo rwawe utabibwiye umugabo wawe, bibaho? Oya, ntabwo ibyo ngibyo ari byo. Ntabwo bibaho, yakoze amakosa akomeye cyane. Kandi koko njyewe buriya reka mbabwire ngo nababonye mu by'ukuri muri mu nzira yo gusenya, ntabwo muri kubaka tu. Rero ubu madamu, ikibazo cyawe ushobora kuba wenda amakosa ari kugushinja nayo uri kumushinja byashoboka ko ari byo, ariko wakoze amakosa akomeye cyane kubwira abantu ngo baze mu rugo umugabo atabizi. Atabizi. Ntabwo ari Ni byo. ukuri, niba ari uko bimeze wakosora. Ntabwo ari byo pe. Aha bunumiwe rwose mukobwa, ko mu gihe cyacu twagendaga wajya hariya kuvoma ukabwira umugabo uti ndagiye, umenye ko ntahari, waba ufite abashyitsi ukababwira uti, ukabwira umugabo wawe uti dufite abashyitsi, nimba barara niba batarara, ariko akamenya ko bahari. Wa mukobwa we, ko wambwiye yuko ukuze ufite umukunzi, nkakohereza kwa ba nyogosenge ngo baguhane, nanjye nkashyiraho n'akanjye, ibi urimo gukora ni ibiki? Ni ibiki urimo gukora ubu? Ntunsebeje, ntunsebeje. Reba abandi bana ukuntu baba bameze. Ubu se iyo wicaye ahangaha ukaryama mu cyumba, umugabo akarara muri saro, ukabyuka ukaza ukambwira ngo mama, ngo iwanjye bimeze neza, ubwo umpesha ishema mu bandi babyeyi? Aha reka ibyo mbyihorere. None si ibyo kuraza umugabo mu ntebe byo tubivuge ni iki? Eh, ni wowe mbwira. Ndagira ngo mvangaho umpaye umwanzuro wo ukuntu ugiye kubaka urugo rwawe rugasubiramo amahoro. Ariko ndumiwe pe. Nanjye rero niyo Ni mpamvu ubwa mbere mbibonye. Niyo mpamvu nabatumyeho ngo muze mungire inama. Batwunge nyine tutagiye mu buyobozi. Vuga cyane, ntabwo tukumva. Urimo kwanga kuvuga kandi aho wadutumyeho. Iyo ubona nicaye ahangaha nta hantu nendaga kujya gutaha ubukwe, ukaba watumye Nyuma ntajyayo nanumiwe. Hejuru y'amafuti yawe. Ubu ngubu ntaheruka no gukubura mu nzu, noneho ubwo wibera aha gutyo gusa. Minisiteri, ibyo rwose wararenganye bigeze aho, ahubwo uzi ko burya hari igihe Wabura ari babiri, tuzagenda umwe aba yigiza. Hari igihe- None n'ibyanyu tubyumviye hamwe hagati y'abantu. Hari igihe tuzajya tugenda, urumva, tube turi kumwe n'abantu. Ubwo si ibi bisa nabimenye uzamukira. Tutazi n'ukuntu byagenze. Urumva ibintu byafashe intera, barabyihererana. Ariko madamu. Abana bari aba kera koko. Ukwiye kwisubiraho, ntabwo ibi Ni bintu ukuri ari pe, byo. uri umunyamakosa. Urite gutumiza abantu ari nawe nyir'amafuta angana gutyo. Ngaho mumbwirire, ndabona namara kabiri. Uribwiriza. Iyo utumyeho abantu Akantu ko kuraza kandi umugabo uri mu mu ntebe, makosa, akantu uba ko wumva kuraza ko biri umugabo mu ntebe bugendere. kabikora. Ese ubwo yagushakiye iki niba utari no gusasira ngo umubwire uti: "Mugabo wanjye mwiza, karibu ku meza"? Mu ntebe. Rwose. Yewe, ubwisukure Nta no njya kugira ngo njyane mu ntebe "Karibu ku meza, ngwino turyoherwe." Ni ukujya hariya ukabirira ku meza, akaza akarara akanarira. Niba mu buriri bitagenda, urumva ku meza basangiye? Reka da, uburiri bwanjye ni ubu ngubu. Mwabyutse mutavugana se? Niyo saro yanjye. Kwihanira ba nyagosenge ntako batagize.